Reka nkubwire rero ye. Iburetse, iburetse niko wankunguza. Akungure baraguhambirwa kaname kagwe ku gasi gaho bagira bagize. Sandari gasukumura karindagira wa nzoka we. Sawa. Ibyo nkubwe ntabwo ari bishyashya. Ibiki? Kota umupfu. Twagekanuye nk'umuryo w'abantu. Bakota umupfu. You will end up in McDonald's. You will end up in McDonald's. That's what I meant. I knew the McDonald's. Namugenga ntabyo ambwira. Mbwije ukuri ko nje ntagiye gukura ibirayi ngo ndangize noze amasa. None nje ntanabikura bora kandi nje natetse ibyo nakwiye gusa ibyawe biri mu gitebo co biri. Bimeze. Mu gitebo nje Ariko. ibirayi natetse ibyo natetse nibyo nakuye. Bimpereze. Nimutoza amasahani ndaguma ndagenda nkoremo ikirayi. Bimpe. Paka weho niyo imbwa iri gukamera ntandaba. Ahaha. Ariko mwana yanjye ntandaba boro. Ko watwibasiye sha ntabwo. Ugiye kurya si wambwe wariye? Mpereza titi kugira ngo ndye. Ugiye kurya wariye cyangwa uri kugira ubone aho urariye? Mpereza ya toilet paper. Nazo. Kugira ngo Pampex. Toilet paper. Harya Pampex nazo? Pampex. Pampex nazo bakoreshaga bari kwihanagura. Kwihanagura iki? Kwihanagura iki? Nyine Pampex. Bari kwihanagura ibimwira. Pampex zikoraga iki se? Ibihe byiza mbese wampeka. Nasiko ibyo bintu ntawabimubwira waba ubwo bushanutse. Purambazi nawe mbona gukora ibiganiro kigakora akaganiro k'iminota 3, ubundi kikifatira ibivideo, kigafata ikivideo nk'icy'iminota 20, kikiyaporodingira ngo cyakoze ikiganiro cyo ku nzira y'umusaraba, kandi kikarebwa kurusha ikiganiro cya nyacyo. Nyine nka guca nk'iyi video guca bagafata nka video y'iminota nka 20. Ari yesi. Kiri nko kubunga ku kagare, kigakora nk'akandi kaganiro k'iminota 3 ku nzira y'umusaraba, ntabwo no kujya kurya wenyine. Kikiyaporodingira. Kandi ubu wasanga nawe urayipositinga wambwiye naka amaguru buri imbwa pe. Amaguru ni iki? Buri imbwa pe pe ndayisiba. Urayisiba hehe? Kuri YouTube? Ariko ma icyiza kirimo ni uko nanjye ubwo ndashyiramo isura yanjye, ubwo warega uri kuvuga ngo iki, ngo uyu muntu uko turi kumwe. Umuntu twakinanye none yanze kunyishyura. Aha, akwishyura gute YouTube itarahembwa? Sibyo byaba bindi hari amasezerano dufitanye y'uko inshuti n'ihembe. Aha ntayo dufitanye, nta nayo dufitanye ko nzanaguhemba. Na nijoro. Urukundo rurashingiye umutima wanjye warasohoye ngo ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe nawe binyibagiza ibibi byahise ngo ariyo mpamvu wiyongera buri gihe. Maze gukorera ngaho. Urukundo ndashinguye hirya y'umutima wanjye wararunguye, ubanza ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe. Igihe uko niko kuri, igihe cyize kinyarana nawe binyibagiza ibibi byahise, ubanza ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe. Uko niko kuri. Kinyacambu. Yewe, ntabwo navuze. Urukundo nashinguye hirya y'umutima wanjye, ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe. Igihe ukora kuri igihe byiza nyongerana nawe nyibagiza ibi byahise, ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe. Ukuri kuri. Nawe. Ugiye kwigeza kwa Uko niko kuri. Uko niko kuri, uko niko kuri. Nshaka kumubyiniriza abana kandi njye mukunda sana sana. Akira. Babarera mwana. Wenda kurisha surabura kureba telefone yanjye, niba uri kubona nta kimaze hano. Ako si mwakora iki kintu? Ha, kamenetse. Ntayikanga telefone yatanga nta Gaita. Hera. Nitwa Niyonsenga Venke, nkorera kuri YouTube channel yitwa Venke Empire. Icyo mbasaba ni ubufasha, kandi umuntu utanze ubufasha nta n'ikintu na kimwe aba ahombye. Niba uri umuntu mukuru ndetse ukabona ashaka gufasha rubanda rugufi, ukaba wifuza ko buri muntu wese yatera imbere ndetse akagira ikintu ageraho, icyo nkusaba ni ubufasha butoya cyane. Kandi niba uri umuntu mukuru, urabizi, ikintu cya mbere gifasha umuntu ni ikintu gitoya: kuba wafata telefone yawe ukajya kuri YouTube channel ukandikamo Venke Empire. Icyo nari ikibazo. Ibyo ni ibintu biba byoroshye cyane nko kunywa amazi. Ni ukwandikamo Venke Empire, ubundi ugakora subscribe, ubundi tukaza dukomeza tugenda muri ibikorwa byose mandi kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ko umuntu wese wageze kuri YouTube yanjye yitwa Venke Empire ahabonera ibintu byinshi cyane, kandi ahabonera ibintu by'agaciro bituma abaho yishimye, abaho afite akanyamuneza, ndetse ahorana akamwenyu ku munwa. Ndetse ku muntu wese wageze kuri YouTube channel yanjye yitwa Venke Empire niyo ahava adasetse, kuko ikintu cya mbere duhorana ni amaseko. Kandi nawe nimba ushaka kuba umusetsi ndetse ukabona wifuza kuba wahorana ibyishimo, icyo nkusaba ni ukujya kuri YouTube channel yitwa Venke Empire. Rero niba uri umunyamuryango, ukaba wifuza guhora useka, ndetse ukaba wifuza kugira ngo ujye uhorana akanyamuneza, ndagusaba kugira ngo ukurikirane Venke Empire. Ese guys, ubona ibikorwa byose muri kubagezaho umunsi ku munsi biboneye? Ese uba wifuza kugira ngo nawe ube wagira agaciro kuri YouTube channel yacu? Niba uri umunyamuryango rero, ukaba ushaka kuba umunyamuryango wa Venke Empire by'umwihariko, ndagusaba kugira ngo unyarukireyo ukore subscribe kugira ngo tugendane kandi tugendane neza mu mahoro. Iyi ni Wari Uzi Ko yari yerekeranye ku muntu waba wifuza kuba yatanga inkunga ku bantu batishoboye. Icya mbere, inkunga yawe aba ari iy'agaciro, kandi inkunga yawe tuyakiriza amaboko abiri. Kandi ku muntu wese uba wifuza kugira ngo agire agaciro mu isi, ni uko uba watanga inkunga. Kandi niba uzi neza ko utunze ibya mirenge, ukaba utarekura ikintu cya mbere kibaho kitari icy'agaciro cya mbere, kuba wafata phone yawe gusa ukerekeza kuri YouTube, ubundi wahagera ukandikamo ijambo Venke Empire, ni ibintu byoroshye cyane. Warangiza ugakora subscribe, ubundi tugakomezanya tukagendana mu bikorwa byose nshaka kuba nabagezeho muri zino minsi. Muri iyi minsi igiye gutangira filime yitwa Ubuzima Bwanjye. Ubuzima bwanjye ni ubwanjye, si ubwanyu. Rero icyo mbasaba namwe ni ukugira ngo iyo filime tuyikomezanye turi abantu benshi, kugira ngo buri muntu wese amenye ubuzima bwe, amenye igarukiro, ndetse amenye aho atagomba kurenga mu buzima bw'undi, amenye n'aho agomba kuba yagarukira mu buzima bw'undi, ndetse ubuzima bwawe ube wabuyobora uko ubushaka, kuko ubuzima ni ubwawe. Iyi ni Wari Uzi Ko. Rero niba ushaka kugira ngo dukomezanye muri iyo filime yitwa Ubuzima Bwanjye, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe hano kuri Venke Empire, kandi tube twajyana mu bindi byose mari kubagezaho umunsi ku munsi. Muri izi minsi igiye kugenda mbagezaho Wari Uzi Ko zerekeranye n'ubuzima bwo kuri iyi si, ndetse n'ibinyabuzima biri kuri iyi si byose. Rero ndabashimiye ku muntu wese ukurikirana Venke Empire, ndabakunda cyane, muri ab'agaciro.